Guhaye ikaze nanone wowe ukurikiye iki kiganiro kuri channel y'Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda. Nge nk'uko bisanzwe tubana nitwa Ntirumara Intwari nkunda amahoro. Tuvuga rero ku rurimi rw'Ikinyarwanda tugamije kurunonosora ku mateka y'Abanyarwanda n'ay'igihugu ndetse no ku muco wacu kugira ngo tuwusigasire. Mu kiganiro cy'uyu munsi rero reka tugaruke ku mvugo Abanyarwanda bakunze gukoresha bavuga ngo runaka aravuga cyangwa se avuga ay'abagombozi. Ushobora kwibaza uti ese abagombozi ubundi ni bande? Bavuga amagambo bwoko ki cyangwa se ameza ate yarinze kuba iciro ry'imigani, kandi dore ko ngo umugani ugana kariho nk'uko twabibonye mu biganiro byabanje. Ibi rero nakomeje kubyibaza bituma negera abakuru, dore ko burya ngo utaganiriye n'abakuru atiyungura ubwenge. Ubwo mpinduye wa mugani usanzwe ko ngo taganiriye na se atamenya icyo sekuru yasize avuze, ariko buryo umukuru niyo ataba so abafite byinshi wamukuraho. Bavuga rero ko umuntu avuga nk'ay'abagombozi igihe avuga amagambo menshi cyane adahagarara, cyane cyane igihe atari ngombwa. Urugero wenda ukaba wamusaba nk'ibisobanuro ku ngingo runaka agahita akoresha amagambo menshi cyane atarakenewe mu by'ukuri kugira ngo abisobanure. Nibwo rero bavuga bati avuga ay'abagombozi. Ese bavuga ngani iki? Negereye abakuru batandukanye gusa sindabasha guhura n'umugombozi ubikora cyangwa se wabikoze, dore ko aho ubuvuzi bwa kizungu buziye abantu basigaye baribwa n'inzoka bakihutira kujya kwa muganga wa kizungu mu bigo nderabuzima. Abagombozi rero ni abavuzi ba gakondo ba gihanga bakoresha ubuhanga gakondo kugira ngo bavure abantu bariwe n'inzoka, bigatuma uwo nguwo ugombowe nta nzoka izongera guhirahira imuruma. Nuko akaba rero abaye nk'uhawe urukingo k'ubumara bw'inzoka. Abo rero bakitwa abagombozi. Kuvura umuntu wariwe n'inzoka akaba aribyo byitwa kumugombora. Abagombozi rero mu gukora uwo murimo ubwo buvuzi bakoresha amagambo menshi cyane arimo imitongero ntamenya, kubera ko ntawe nahura n'umugombozi nyirizina. Ikindi niyo barimo kugombora babivuga bihuta cyane kubera ko ari ibanga ryabo, kugira ngo umuntu usanzwe ataba yapfa gutahura byoroshye ijambo ku ijambo icyo barimo kuvuga. Icyakora burya ngo ibisa birasabirana. Nabashije rero guhura n'umusaza wabaye umuhanyi kandi abahanyi nabo bakaba begeranye n'abagombozi. Dushobora rero kwifashisha amagambo uwo musaza yambwiye ajyanye n'ibyo guhana kugira ngo twumve isano cyangwa se twumve nk'ishusho y'amagambo abagombozi bavuga. Abahanyi rero wakibaza ngo bo ubundi ni abaki? Abahanyi ni abantu bakuze nabo bafite ubuhanga n'inararibonye mu guhana amahano. Ahangaha guhana amahano bikaba nko kuyakuraho. Murabizi mu muco nyarwanda hari ibintu biba ari amahano bitandukanye, za kirazira n'indangagaciro tugomba kwitwararika. Hari ubwo rero ukora ikintu kizira ukaba ukoze amahano. Hari abantu rero baga bafite ubuhanga bwo guhana amahano, ni ukuvuga ukora ku buryo uwakoze amahano ingaruka zayo zitamugeraho. Amwe mu mahano cyangwa se ibintu bidasanzwe byatumaga abahanyi bakora harimo nko kuba havutse impanga zitwaga iz'amahasha, ni ukuvuga impanga aho umwe ari umuhungu undi akaba umukobwa. Kuri ubu turabizi ko nta kibazo bitwaye, ariko mu Rwanda rwo hambere bumvaga ari ibintu bitari byiza bakazana umuhanyi akabihana. Hari kandi kuba inka yabyaye inyana n'ikimasa icyarimwe, nabyo babizaniraga umuhanyi ndetse n'andi mahano. Urugero wenda nk'iyo umugabo yavaga gushyingura ntabwo yabaga yemerewe kuryamana n'umugore we muri iryo joro hatabanje kuza umuhanyi ngo ahane ayo mahano. Iyo rero ngo byakorwaga byagiraga ingaruka ku rubyaro rwo muri uwo muryango, bityo bakabyubahiriza cyane kandi bakabyitondera. Abahanyi kandi bakuragaho imihamuro itandukanye yabaga iri ku bantu n'ibintu, bakavura indwara zitandukanye nk'amahumane, ubugendakanwa, ibifaranga byo mu mutwe n'izindi ndwara zitandukanye zibasiraga abantu batandukanye, ndetse bakaba banacubya imitongero yabaga yatongerewe ku bantu n'ibindi. Uwo musaza rero yarambwiye ati amwe mu magambo twakoreshaga nk'abahanyi harimo umuhara kuku, urugi rwa mukinga, agati kameze hagati y'inzira ebyiri, akabiri gita muhoro n'akana batumye kurahura n'ayandi. Urumva ukuntu aya magambo ari mu njyana
ikurikiranye kandi ituma ubasha kumva bimeze nk'umuziki cyangwa se indirimbo. Baritakumaga rero bakabivuga bitakuma, afite n'ibindi bikoresho bya gakondo bigatuma icyo bashakaga guhamura, icyo bashakaga guhana kivaho koko. Amahano umuntu yakoze ntamukurikirane. Uyu muhara kuku rero ngo ni igiti gitanga ubuti. Uwo musaza yarakindangiye ariko sinabasha kukimenya, ndacyarimo kugishakisha. Urugi rwa mukinga narwo rukaba undi muti, ndetse ngo akabiri gitamuhoro kakaba akana batumye kurahura, nabyo byifashishwaga mu guhana amahano atandukanye arimo nk'amahumanya. Ibyo rero ibyo twabasha kuvuga biganisha ku mvugo ngo kuvuga ay'abagombozi, bivuga kuvuga amagambo menshi cyane akabije, cyane cyane igihe atari ngombwa. Icyakora ibintu bijyanye no kuvuga mu muco nyarwanda, ndetse ko wenda buriya ari n'ahandi hose ku isi ari uko, ni ibintu bikomeye kandi abantu bagomba kwitondera. Hari izindi mvugo zitandukanye ziganisha ku bintu byo kuvuga. Hari nk'aho abanyarwanda baca umugani bati utazi kwivuga arabanza, bashaka kuvuga ko iyo utazi ikintu kugira ngo uze kwisekererwa abaguhiga bamaze gucaho, wabanza maze ukiyicarira wenda ukaba wanibagirana. Muzi kandi ko ngo nyirakarimi kabi kamwe kashyari Sebanani Andereya yaririmbye yatanze umurozi gupfa. Aha ngaha bikagaragaza ukuntu amagambo umuntu avuga ashobora kumucisha umutwe, nyamara umugome ruharwa cyangwa undi gica yigaramiye kubera kubasha gufata ururimi rwe ntavuge. Nibyo rero tugomba kwitondera amagambo tuvuga. Hari n'igitutsi kivuga ngo kuvugisha induru ibirenge, aho bagituka umuntu bashaka kumwifuriza kugenda imihanda yose akamaza isi ibirenge, kandi yomongana yangara ararongotana nta cyiza ahakura. Mbese baba bamwifurije kurorongotana amaherere ntagire icyo yunguka. Hari n'ubwo bavuga bati runaka yatuma uvuga n'akari murori cyangwa se yavuze akari murori. Kuvuga n'akari murori rero bikaba kuvuga ibintu byose utaziga kandi ntaziga mutima ubigizemo, kugeza ubwo wanimeninga cyangwa se ukishyira hanze ku karubanda ukaba wamena nk'amabanga yawe bwite cyangwa y'undi muntu ntacyo wishishe. Hari n'ubwo rero bavuga ngo kuvuga imbwa mu mazina yazo, bashaka kuvuga kuvuga ibyiza n'ibibi bya buri muntu nta kwica ku ruhande cyangwa kubisasira, tukabivuga nk'uko biri. Iyi ni imvugo ikunze guteza amakimbirane n'intonganya kubera kutavugwaho rumwe, ariko nayo irahari mu Kinyarwanda. Hari n'ubwo bavuga bati urambiswe babarira, uvuze ko nyirurugo yapfuye si wowe umwishe, bashaka kuvuga ko hari ugukora ikintu na bya bindi ngo abagabo bararya imbwa zikishyura. Hari ugukora ikintu akaba hari uwagikoze nyine, ndetse n'uwavuga ko cyabaye maze ubivuze akaba yabiryozwa cyangwa akabizira, nyamara nyiri kubikora yigaramiye. Nibyo koko rero uvuze ko nyirurugo yapfuye si wowe umwishe, uvuze ko ikintu runaka kibi cyabaye ntabwo ari we ubugikoze. Maze rero tukaba twasoza ikiganiro cy'uyu munsi tugaruka ku mugani w'ikimenya bose abantu bakunze guca ngo uvuga abatarabona, ngo yamara kubona amagambo agashirigu ivuga akagobwa ntiyongere kugira icyo arenza. Ngaye nguko, mwakoze cyane rero kudukurikira mu kiganiro cy'uyu munsi. Ibiganiro byacu nakagaruka naho ubutaha ugize igitekerezo, ikibazo, inyunganizi cyangwa ikindi wumva twazavuga mu biganiro by'ubutaha, watwandikira muri comment.